Kubyuka mu gitondo hari abantu bigora cyane bitewe n'ibitotsi biba bikiri byinshi bakumva bakomeza bakaryama nyamara bafite gahunda n'amasaha bagomba kugerera nko mu kazi. Ushobora gukora akazi cyangwa izindi gahunda ukaryama ukererewe, waba ufite indi mirimo igusaba kubyuka kare bikaba byakubera ikibazo. Tutibagiwe ko hari n'ababa baryamye amasaha ahagije ariko kuzinduka akaba ari ikintu kibakomerera. Ubushakashatsi buvuga ko kubyuka utinze mu gitondo bigira ingaruka ku bwonko ndetse n'ubuzima muri rusange. Ntabwo kubyuka kare rero bigusaba kuba hari akazi ufite ugiyemo, ahubwo kubyimenyereza bituma ubuzima bwawe bumererwa neza kurushaho. Mu kiganiro cy'ubuzima Hot 250 TV yaguteguriye, reka turebe ibyagufasha kurwanya bya bitotsi bikubuza kwikuraho ishuka mu gitondo. Benshi bakunze gukoresha réveil cyangwa se alarm mu kubabyutsa, ariko hari ubwo uhitamo kuyizimya wumva ugishaka kuryama. Iyo uzimije iyi réveil ntabwo uryama ngo uruhuke, ahubwo umunaniro uriyongera. Ibi bintu bigera kuri 7 tugiye kubabwira byatangajwe n'urubuga rwa internet rwitwa www.sleepfoundation.org. Niba nawe kubyuka bijya bikugora, uzabikore bizagufasha. Ikintu cya mbere ni ukutiyegereza réveil mu gihe uryamye. Ni byiza kuraza réveil cyangwa se alarm yawe ahantu utageza ukuboko uryamye. Tuvuge niba alarm yawe iba muri telefone cyangwa se ari saha, mu gihe uyiraje hafi yawe bituma uyizimya uko wiboneye. Ariko mu gihe kuyiraza aho ukuboko kwawe kutagera bigusaba kubyuka ukaba wava mu buriri kugira ngo ujye kuyizimya, ako kagendo ukora karogoya bya bitotsi byawe bikagufasha kutongera gusinzira, kuko ubundi icyo uburwana na cyahanini ni ukwikuraho ishuka. Ikintu cya kabiri uzakora ni ukugira isaha idahinduka yo kubyukiraho. Umubiri wacu ndetse n'ubwonko usanga bikunda kumenyera ibyo twawutoje. Gufata isaha idahinduka yo guhora ubyukiraho mu minsi yose nabyo biragufasha kubyuka bitagoranye. Iyo ya saha igeze ubwonko burabimenya ugahita ukanguka. Mu gihe ufite akazi cyangwa se utagafite, niba ari weekend cyangwa se ari muri konje cyangwa nta zindi gahunda zigusaba kubyuka kare, ni byiza kwimenyereza kubyuka kuri iyo saha uba wihaye. Umuntu umenyereye kugira isaha byukiraho ntabwo we akenera gukoresha réveil, kuko umubiri we umuteguza ya saha uba waramaze kumenyera agahita akanguka. Ikintu cya gatatu uzakora kugira ngo ubyuke bitotsi bitakugoye ni ugutekereza kuri gahunda yawe ya mu gitondo mbere yo kuryama. Mbere yo gusinzira nijoro ujye ubanza wibutse ubwonko bwawe ko ugomba kuzinduka n'impamvu ugomba kuzinduka. Ubushakashatsi bwakozwe bwemeje ko iyo utekereje kuri gahunda yo kubyuka kare mbere yo kuryama, ubwonko bwawe buteguza umubiri bukawoherereza imisemburo yabugenewe. Ibi ubwonko bubikora mu masaha 2 mbere y'uko isaha yawe yo kubyuka igera, niyo waba washyizeho réveil uzasanga wakangutse mbere yayo. Ikindi kintu cya kane ni ukureka urumuri rukinjira mu cyumba uryamyemo. Mu busanzwe urumuri rw'izuba rwongerera umubiri wacu imbaraga zitabonerwa ahandi hantu ahariho hose. Guhura n'izi mbaraga mu gitondo birinda ubunebwe ndetse bigatuma ubasha kwagura ibitekerezo bikarenga ibitotsi bikajya muri gahunda zawe z'umunsi. Gukingura amadirishya y'icyumba uryamyemo nabyo biri mu bigufasha gushira ibitotsi ukava mu buriri. Uzarebe ku muntu udashaka kubyuka niyo umukinguriyeho nk'amarido cyangwa se idirishya ubusa n'umubangamiye, kuko nyuma yo kubona urwo rumuri bihagarika ibitotsi bye. Ikintu cya gatanu uzakora kugira ngo ubyuke neza ibitotsi bitakugoye ni ukuraza hafi yawe amazi yo kunywa. Kubyuka unywa amazi utaragira ikindi ukora bigufasha kumva ugize imbaraga. Ikindi aya mazi kubera ko aba ameze nk'arimo ubukonje, iyo bugeze mu nda ntabwo wumva ugisinzira, ahubwo umubiri wawe ugira imbaduko. Amazi kandi twibutse ko atagufasha kubyuka gusa, ahubwo iki gihe n'umubiri wawe ubuyakeneye cyane, kuko biwurinda umwuma
kuko usanga nijoro iyo turyamye umubiri wacu utakaza amazi menshi. Ikintu cya gatandatu wakora ni ukwirinda kubyuka ushigukira hejuru. Mu gihe ugiye kubyuka wumva ugifite ibitotsi, si byiza gushigukira hejuru, ahubwo ukora umwitozo wo kubumbura amaso gahoro gahoro, ukaba wakwikuraho ishuka gahoro gahoro, cyangwa se ukaba wafata ugashaka nk'ikintu utekerezaho cyaguha nka morale mu bitekerezo. Mu gihe ibyo ngibyo bikunaniye, ushobora nko gufata telefone yawe ukaba wareba nk'amakuru niba uyakunda, ukumva indirimbo, ugasoma ubutumwa baba bakwandikiye nyuma yo kuryama nko kuri za social media, cyangwa se ukaba wanakoresha telefone uhamagara cyangwa se witaba. Ruriya rumuri rwa telefone narwo ruri mu bizagufasha kuko ruri mu bituma ibitotsi bigenda. Niba ibya telefone bitakunezeza, ushobora no gusoma igitabo niba uri umuntu ukunda gusoma. Ikindi kintu cya karindwi tugiye gusorezaho ni ukwirinda gukora ibyaguteza umunaniro mbere yo kuryama. Hari ibintu bimwe na bimwe ushobora gukora mbere yo kuryama bigatuma unanirwa cyane, ku buryo kubyuka kare mu gitondo bikubera ikibazo gikomeye. Kurya utinze ndetse no kunywa inzoga ni bimwe mu bintu bitera umubiri kunanirwa, bigatuma kubyuka mu gitondo bigorana. Hari amasaha uba ugomba gushyira hagati yo kurya cyangwa kunywa no kuryama. Iyo uryamye ukimara kurya, umubiri ugorwa no gukora igogora, bigatuma udasinzira neza. Naho kunywa inzoga mbere yo kuryama nabyo biteza umubiri kunanirwa bitewe na alcohol iba yawugezemo. Mu bindi wirinda ni ukumara umwanya munini kuri telefone, kuri mashine cyangwa se kuri televiziyo mbere yo kuryama. Ibi binaniza ubwonko, ukaryama unaniwe cyane, ari byo bizatuma kubyuka bigorana, nubwo washyiramo réveillé ushobora gusanga isonye inshuro nyinshi ariko ntubashe kubyuka. Ubundi buryo buzagufasha cyane kuba washira ibitotsi neza ni ukwiha umwanya wo gutekereza buri gitondo. Ubushakashatsi hano buvuga ko ugomba kugira umwanya wo kwitekerezaho mbere y'uko uva mu buriri, ukaba watekereza nko ku mishinga ufite y'ubuzima bwawe ukayiha umwanya. Ibi bigufasha kumenya uko umunsi wawe uri bugende, kuko uba wabanje gutekereza ibyo ugomba gushyiraho imbaraga nyinshi n'ibyo ugomba guhindura kugira ngo ugere ku ntego zawe. Ibi rero nibyo byagufasha kurwanya bya bitotsi bya mu gitondo bikunze kugora benshi. Gusa hari impamvu zimwe zishobora gutuma ngo umuntu ananirwa kubyuka kare, harimo ibyitwa parasomni. Parasomni ni ikibazo abantu bamwe bagira cyo kugenda basinziriye nijoro. Umuntu akaba yabyuka akagenda ariko akagenda asinziriye. Ikindi ni ukwivugisha mu bitotsi, harimo no kurota nabi. Aba bantu ngo biragora cyane kubyuka kare mu gitondo. Hari ubundi burwayi bwo kudahumeka rimwe na rimwe mu gihe usinziriye bita apne du sommeil. Ubu burwayi nabwo hamwe no kugira ikibazo cya stress ndetse na depression nabyo bituma ushobora kunanirwa kubyuka mu gitondo kandi ntako utagize. Ikiyongera kuri ibi ni imiti imwe n'imwe umuntu afata ikamutera ibitotsi byinshi, harimo n'imiti igabanya ububabare nk'ibizwi nka painkillers. Mu gihe ufite kimwe muri ibi bibazo, ni byiza gushaka ubufasha ku baganga kugira ngo kubyuka mu gitondo bijye bigushobokera bitakugoye. Iyi ni Hot 250 TV, turagushimira gukunda ibiganiro byacu. Kugira ngo bikomeze kubikugereho, ntiwibagirwe gukora subscribe. Mukomeze kugira ibihe byiza aho muri mwese.